Yes, ibihe byiza cyane, ibihe byiza cyane wowe ukunze gukurikira Real Media TV, ndetse ko ukomeje kugira ibihe byiza cyane wowe udahwema kudukurikira, wowe ukanze kuri subscribe, hanyuma wowe utarakanda kuri subscribe, reka nkushishikarize kuba wakanda kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza tuganire mu biganiro byacu bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho hano kuri Real Media TV. Hanyuma rero uno munsi ngarutse ku nkuru iri kugenda ica ibintu cyane cyane ku munyamakuru witwa Sam Karenzi, akaba nyir'igitangazamakuru cya SFM. Ni mu kiganiro cya siporo baza kubagira uyu munsi, ubwo ari kumwe kuri plateau n'uwitwa Ricard Ishimwe, Kazungu Clever ndetse na Lorenzo. Baza kuba rero bagaruka kuri Rayon Sport, ibibazo bigiye birimo cyane. Uwitwa Sam Karenzi aza kuba areba cyane cyane cyangwa yensista ku makosa cyane cyane y'uwitwa Tadeyo, perezida w'ikipe ya Rayon Sport. Ni ikiganiro cyari kirimo bamwe mu mabanga menshi bagiye bamena ku ruhande rw'uyu mugabo Tadeyo uyoboye ikipe ya Rayon Sport. Reka mbahe umwanya maze mukurikirane ikiganiro baje kuba baza bakora kuri Tadeyo ndetse na Rayon Sport yiwe. Akaza agasenya imishinga yayo igiye kwiteza imbere, agasenya ibintu byose. Urumva, Rayon Sport igasigara yitetenera ngo yatsinze Amagaju 1-0, Yatsinze ngo Rutsiro. yabonye rouge, ngo yatsinze Rutsiro. Ngo yayiteguriye. Ariko mu by'ukuri umuntu wese abibona ko atari Rayon Yahembye, yatanze yahatana. prime. Sibyo, birababaje. None se twategereje Kuba biduteye twategereje bikazababaza isoni. igihe yatsinze? Ibyo ntabwo ikiri compétition. Yatsinze. Nubwo ibyo bikiri compétition, noneho ibi ntabwo muri kubyumva, Lorenzo. Ibyo reka tubirekere abafana. Itaratakaza Karenzi. Ibyo reka tubirekere Ikipe abafana. idatsinda. Yaratakaje, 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 yaratakaje. Notifa. Aruna Feruzi arimo Ariko aratsinda, Feruzi- arakubwira ko azakomeza gutsinda. Nubwo ataranyemeza mu mikinire ye, Ariko- ariko Kazungu. aratsinda. Ukurikiye umupira wa Tanzania imyaka Urimo myinshi, urivugira ngo umutoza wakwishimira ko umutoza. Yanga na Simba Reka, Lorenzo ari hano, arimo aratubwira ko aratubwira barimo kuzana umutoza wa Rayon. Nyine barimo kumuzana. Ni bande? Bazanye umwiza, si ikibazo cya Principe ni imwe. Bazanye umwiza, ikibazo. Principe ni imwe. Kuzana n'inda. Principe ni imwe, Kazungu. Ibintu byamaze kubabegera, Kazungu. Wazanye umutoza. Aho nyumvire. Bateri. Ngo bazanye umwiza. Wa APR azanye uwa Polisi, azanye uwa Rayon Sport, none se iracyari compétition? Akana k'umupira awufite mu ntoki. None se si ibyo nibyo tugiye kuvuga? Ni shampiyona, umupira wo mu Rwanda. Wamaze gupfa, wararangiye. Twabikora. Ufitwe n'umuntu umwe uri kuwukontora kuri télécommande. Lorenzo. Rastaman niwe uyoboye. Umwijima. Lorenzo. Lorenzo. Niwe ugena izimanuka. Fabrice. Twaraha ngo ni ngombwa ngo Rwamagana ngo izamanuka. Izagenda. Ngo Rastaman yarabivuze. Ferwafa. Avuga inteko se. Ferwafa. Ngo oya, ngo Amagaju ngo Niba azamanuka. bareba babona nta Tade yanengushye. Niba bareba babona Niba Rasta ari uzajya nimanuka akagenda Kazungu, niba bareba babona nta kibazo kuba Oya. Oya, nta kibazo ni Niba iki? babona nta kibazo. Waretse gukomeza kuntoneka. Ntabwo ni ugutoneka abareyo. Abareyo. Karenzi. Ngo niba bazanye umwiza nta kibazo. Abareyo bafite ububasha Lorenzo aho turi kumwe. bwo gukosora itaneza muri Wababwira ibya Rastaman. Niba bemera ko Rastaman Hari ibintu hari amabara adahura. Ntabwo ari abareyo, uvuga mushimire niba urimo umuzana. Nimushimire, arakorana inama nawe buri munsi. Ntabwo na Tadeyo. Abareyo bari Hakorana na Tadeyo. Tadeyo si Tadeyo ikibazo. yatowe n'abareyo. Oya. Abareyo baramwemera. Oya, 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 Niba oya, muba mu oya. burenganzira bwo kubikora, twe ikihe kibazo? Oya. Abanyamakuru. Tugomba gutangaza amakuru. Nyine niba abareba babona Tadeyo nta none- Abareba baheze. Niba ufite uburenganzira bwo gukuraho Tadeyo ni abareyo. Niba babona nta kibazo, ibyo ari gukora nta kibazo, twe dufite ikihe kibazo? Wowe urabibona ute? Njye uko mbibona, Wowe urumva nta kibazo nawe? Vox populi vox dei. No, ariko Ijwi ry'abareyo No, niko Lorenzo. gushaka kwabo. Lorenzo. Abareyo bashatse n'uyu munsi Lorenzo. bwakwira Tadeyo atakibayoboye. Banza unyumve. Niba babona rero kuba yemereye Banza unyumve. yemeye ko Rastaman abazanira Banza umutoza, unyumve. babona yiyoboye Si we neza. wenyine. Njye nta kibazo na kimwe mbifite. Yinjiye mu miyoborere y'umushinga wa Rayon Banza Sport unyumve. wose. Banza unyumve neza. Turi abanyamakuru. Twebwe turi abanyamakuru, sibyo? Ferwafa hari ibyo yahindura muri uyu mupira, imisifurire, ibintu nk'ibyo Ariko ntabwo yahindura bijyanye na compétition. Yahindura imiyoborere Sibyo? ya Rayon. Ariko natwe nka media dufite ubushobozi bwo kudenonsa ibitari byiza biri mu miyoborere y'amakipe, ba nyirayo bakabimenya, Niyo mpamvu- abafana bayo bakabimenya, bakabihindura. Bakamenya n'igitera ibintu bigaturuka Kazungu. Igihe utabaye hari byinshi byabaye utazi. Ntabwo dushobora, Bamaze gufata ntabwo uruhande. dushobora. Aba bamaze No. kuvuga ko Tadeyo ari ukwiye gushyigikirwa. Byabereye Byabereye, iyo nama yabereye heza? Kuri stade mwaribonye, kuri stade. Hari bangahe? Hari bangahe? Abafana barebye match. Bari buzuye. Abafana barebye match ejo bundi ya Stade yari yuzuye se? Harya batsinze Yari batsindaga yuzuye. Amagaju. Amagaju. Baravuze bati dufite umuyobozi, abatamushyigikiye bajye ku ruhande ayobore. Ndakurahira. Ntabwo ari bamaze Oya, kuvuga oya, ngo oya. Tadeyo avemo. Dushaka undi muyobozi. Lorenzo. Aba rero biragaragara ko bamaze kubona uruhande Lorenzo, rwo kwegamira. Lorenzo. Bareke rero Rastaman abaho umutoza, abafashe gushaka igikombe. Abafashe gushaka igikombe. Batakibona bazahindukira. Dore ngaha hondi. Ntabwo rero nzabareka. Iyi Rayon Sport yagiyemo Rastaman Ntabwo akamushimire, Sibyo? akaba ari agati Ntabwo gakubiranye na Lorenzo. Tade aho azayigeza. Rayon Sport, niwumva imvugo nyinshi za Perezida Tade rero, buriya ifite ikibazo gikomeye mutazi. Ni ukuvuga ngo iyo wumvise imvugo nyinshi za Perezida Tade, ararwana no gufata Rayon Sport agasa n'uwishyira mu bafana, agasa n'uvuga fan club, ni ikipe y'abafana. Urabona ni fan club kubera iki? Afite abantu bo muri fan club na fan base, urumva, baje igihe cya Sadat, benshi bayobora ama fan club bagiye Usiko icyo gihe bagiye bashingirwa ama fan club, urumva, kugeza uyu munsi bagifite ijambo. Bagifite ijambo, batitaye N'abayobozi b'ibitekerezo. Batitaye Harya bambaye ikintu ni ukuvuga ngo buriya na assemblée générale usanga bayikontorora, kuko baravuga ngo turi benshi, Majorité. Sibyo? Tutitaye kuri ibi, rero ntabwo ikiriya yindi rero ya mbere yabaga irimo abantu muri assemblée générale yayo, yabaga ifite abantu bari intègre, bihaye, ku buryo baza bakakubwira bati: "Wowe Gacinya, watuyobora neza, wagira watsinda, dore ntabwo urimo utuyobora neza, sibyo? Dore ntabwo utuyobora neza mu bijyanye n'iki, n'umutungo. Dore aba bakinnyi bagurishije ntabwo tubona amafaranga yabo, kubw'iyo mpamvu tanga imihoho vuba vuba." Bakabivuga kandi bikaba, kubera ko rero iyo kirimo abantu nyine basobanutse. Uyu munsi bareba kure. Baragiye barundamo abantu b'ama fan club bari aho ngaho utamenya, bishyurira imisanzu, urumva, byoroshye gukontorora. Niyo mpamvu Tadeyo avuga ngo baje mu nteko rusange bari bunyeguze. Bishyurira imisanzu. Imisanzu. Bishyurirwa. Niyo mpamvu aze kuri Radiyo Rwanda akavuga ati: "Mu nteko rusange baje kunyeguza." Yego rwose, yarabivuze. Birabananira, byabananira. Bankoreye kudeta niburizamo. Gute? Gute? Urumva, ni ukuvuga ngo icyo kibazo kirahari muri Rayon Sport, déjà kiri aho ngaho. Biroroshye rero ko Tadeyo n'abo bantu batagaragara bakorera mu mwijima bamushimire na ekipe ye, bafata Rayon Sport bagakora ibyo bishakiye. Uyu munsi abasaza, abo bita abasaza, ekipe, uze kureba image, wibuke neza ya mikino 8 bakiza Lorenzo, uburyo iyo bashokaga mu kibuga bamaze gutsinda, buri mukinnyi bamukandira akanyenyeri, bamuha amafaranga. Cyane. Urumva Nk'igihe uko bahatanye kugeza ku munsi wa nyuma. Martin ejo bundi yarabivuze ati: "Ntituzi uko byagenze." Waramwumvaga se? Naramwumvise kandi navuye ngo kuva kuwa gatanu Utaduhaga no inyunganizi. Numvise ibiganiro byose nyuma. Nababwiye ko nabisubiyemo byose. Amasaha menshi cyane. Urumva, narabyumvise byose. Ni ukuvuga iki? Amasaha 20 yose. Uyu munsi turimo turinteteninga ko ikipe yahoze ifite abantu, sibyo? Bagiye. Ya principe yo kuvuga ngo aba basaza bari hamwe ntawabashobora, bagomba, Uko byagenda kose, uko abi n'akeza, bagomba gusenyuka, ntabwo bagomba kuba bari hamwe. Ariko rero ni Hagomba Ntabwo ari uko nemera Tadeyo. Unyumve gato. Nanjye ntabwo ari uko nemera Tadeyo, ariko uko ibintu bimeze muri iki gihe biragaragara ko bimeze neza. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo bimeze neza. Biragaragara ko ugushaka kwa Tadeyo, sinzakura imbaraga pe. Kandi ko twarabivuze. Ugushaka kwe Kuko utahazi se kandi twarabivuze. Uretse gato, biragaragara ko ugushaka kwe kugomba kuba Tadeyo, niba hagaragaye hagiye hanze audio asebya abantu, abatuka, iyo audio bikarangira nta kintu na kimwe kibaye kikozwe. Tadeyo niba ashobora kujya kuri radiyo nkuru y'igihugu, agafata abantu batowe n'abariya, agasiribanga, akabahindura ubusa, ukabona aracyaganje, aracyakomeye, icyo nta kintu nk'umusesenguzi cyabaye. Nicyo wakabaye ubwira abantu. Akuraho izo mbaraga. Urabwira uti ariko- Yaratsinze. No, Yaratsinze. no. Uwatsinze rero rero Genda igomba gake. kuvaho. Lorenzo. Rero igomba kugumaho. Lorenzo. Yaratsinze, yatsindanye nayo. Lorenzo, ibintu byose bigira igihe. Yaratsinze, yatsindanye Ntabwo nayo. reka nkubwire, ntabwo ibintu byose biba mu kwezi. Ko nkunda reba nk'ikintu cyatuma Tadeyo adakomeza kuba perezida wa Rayon, malgré ibintu byose byabaye, yakoze n'ibindi, na défaite no gusezererwa imburagihe, ndareba nkashaka nk'ikintu cyamushigura, ko abantu bose nsigaye mbona abasaza bafite ubwoba bwinshi, bafite igihunga, arabasiribanga, nta kintu bashobora kubikoraho, yarabatsinze rwose. Buriya wumvise Martin ibyo avuga birimo ubwoba. Martin we ntabwo ariyo image y'abasaza. Oya. Kari karimo. Yaravuze. Martin aramutse ari image y'abasaza, Oya, tugende gake. ahubwo baba bafite ibibazo byinshi Tugende cyane. gake. Niki wita ubwoba ubundi? Aramutse ari ureperezanta Niki abasaza, wita ubwoba? Ikibazo afite ni ikihe, Martin? Lorenzo, sinzi baba bafite ibibazo bikomeye sinzi kurushaho. impamvu ibintu tuvuga buri munsi mubyirengagiza. Hari ikintu Narakubwiye kitazahinduka, ngo bizavaho. Lorenzo, ntabwo Rayon izavaho nyine, ariko icyo twifuza uyu munsi nk'abanyamakuru, kuko uyu munsi urabireba, sibyo, ukabona nibyo Rayon iriho yanatsinda, ariko ntabwo icyifuzo ari kiriya. Icyifuzo ni Rayon Sport ifite ubushobozi bwo guhatana, sibyo? Rayon Sport yabuze igikombe ubushize, Rayon Sport amatsinda birayinaniye, Rayon Sport abantu bari entertaininga ko ibayeho uko ibayeho, kandi twese tubibona ko ari ikibazo cy'igihe mu by'ukuri bitari bukunde, bitari bumare kabiri, sibyo? Itari buhatanira igikombe uko tubibona. Urumva kuki twentertaininga ibyo bintu? Ntabwo ari ukubye. Tukumva ko ibintu bimeze neza, tukumva ko ibintu ari amahoro, umuntu agasigarana ikipe wenyine. Uretse lamentation, Urumva ni iki kintu abantu bakora, ni iki abareyo bakora, ni iki kitakozwe? Kuko icyo twemeranya cyo, ntabwo rigomba kubaho nyine ari iya Tadeyo na Mushimire n'abandi bantu bakeya b'iruhande rwabo. Kameme, iyo ubonye bagiye gutanga prime, wa mugani ukabona ni Tadeyo na Mushimire muri vestiaire, Rayon ifite abasaza bakiri mu buyobozi bwayo mu buryo bwanditse, ntabwo ari byo. Wareba muri stade ukabona nyine ni misère. Ntabwo rikwiye kuba imeze gutyo. Nanjye ndemera ko rekwiye kuyoboye. Gusa kuki tubyentertaininga? Ikibazo ni kimwe. Kuki tubyentertaininga tukabifana? Nyine. Njye nabumvise rega hano we na Kazungu umufana uburyo bwose. Utsinda ugomba kunyoboka. Ni icyo abareba bakora gishoboka batakoze Utsinda ni kugira ngo iki? bihinduke? Utsinda ni Ni iki? iki gishoboka? Rega you may lose a battle, ariko ntabwo bisobanuye gutsindwa. Ukuntu nakweretse nemera ibintu muri iki gihe, uzi ikintu cyampindura ni kimwe, ni ukunyereka ibintu nibura biri kubera mu gikari bigaragaza ko hari ikintu gishobora kuba muri ibyo bintu bigahinduka. Ariko mu gihe bimeze gutya, Tadeyo akora ibintu byose ashatse, mu gitondo akabyukira mu myitozo, agatanga speech, akajya kuri Radiyo Rwanda, sibyo? Agakoresha ingamba z'ubwirinzi, ibintu byose ukabona biri kugenda according ya plan ye. Niba ari uko bizakomeza kumera, nta plan ihari, nta kintu kiri gukorwa mu gikari ngo ubuyobozi bwa leta Nkunze kuzi ingamba Yaratsinze. Nkunze kuzi ingamba. Yaratsinze, bamuyoboke, period. Buriya Iyo utsinzwe ugomba kumanika amaboko, ugatanga fair play. Watsinze mubyeyi, Nore. amahoro ahinda. Dore aho ndi hano. Udatsinze uramuyoboka. Dore aho ndi hano. Ikibi ntabwo kijya gitsinda ikintu cyiza. Rastaman aragitwara. Ntabwo ikibi gishobora gutsinda ikintu cyiza. Rastaman igikombe Ikintu cyiza. Nitujya muri ibi bintu, njyewe numiwe. Asigaje ko ayisigara izana umutoza. Ni ukuvuga Siko abantu Ayisigara na mukuru. Ni ukuvuga kuko ngewe ibyo nari natekereje maze kumva ikiganiro, ntabwo Lorenzo aje abikonfirma, noneho atubwira n'umutoza ko ari iyo nzira Oya, nuca ari iyo nzira arimo, ari iyo nzira arimo. Yewe. Adasigaye usimbura Shabani. Muri se ni gute Kazu? Ni gute mushyigikira ibyo bintu? Ubusa murashaka compétition. Ubwo compétition yaba gute? Wowe umuntu afite Polisi, afite APR, afite Rayon, afite ibintu byose. Umupira miliyoni ntabwo araja, Rastaman ntabwo araja. Ashobora no guha amakipe. No, imikorere y'uriya muhungu ntabwo araja. Mukajya hano. Turinde. Ntabishyigikiye se? Turinde ibyo bintu, turinde ibyo Niba bintu. perezida wa Rayon Sport yarahisemo agahitamo amufasha Lorenzo. kugira ngo atsinde urugamba arimo, Rastaman muri Rayon wabikoraho iki? Wenda yakuze ayifana, turabizi. Oya. Niyerure ava ahantu hamwe, niba agarutse mu rugo, ari umwana ugarutse mu rugo, agaruke. Sintekereza ko urugamba rwa Tadeyo ari gutwara igikombe cya shampiyona, Ni uruhe? kuko iyo yari guhera kujya ku matsinda, niyo yari purpose ya mbere y'iyi saison, niyo yari but ya mbere y'iyi saison kuri Rayon Sport. Kuba ataragiye mu matsinda, ukabona nta kintu kibaye, nta kibazo, ntabwo njye ntekereza ko None kuri uwo umushinga w'aka kanya wa vuba wa perezida Tade ari ugutwara igikombe cya shampiyona. Nikize. Ni ugukomeza Lorenzo. gusunika abatifuza muri Rayon. Ikipe imaze imyaka 7 Ku ikipe nka Rayon Sport imaze imyaka 7 idatwaye shampiyona, ngo uwo perezida se? Keretse niba Lorenzo nawe za ngamba z'ubwirinzi zarakugezeho. Rero utangiye kurengera. Oya, Kuko reka nkubwize ukuri, Lorenzo, niba nawe ibintu utabyemera ubwawe, ariko ukaba ubona ntacyo bitwaye. Cyaba ari Oya ikibazo. Karenze, ye ariko ntari kunyumvaho neza. Kubyemera no kutabyemera kuri njye, does it matter? It matters. Ibyo nemera si byo by'ingenzi. No, Ahubwo ibyo mbona mbwira abantu, Basigaye aba rero bihitiramo. Oya. Ibyo tukavuga Izo ngamba z'ubwirinzi bavuga ni ibivugwa Aba ariko. rero nibo bihitiramo. Ibyo twavuga hano byaba bimaze iki niba Nyine ntacyo abareyo- niba twemera ko ntacyo byahindura? None se kare, No. ngomba kubaho mvuga ngo No. ni Tadeyo cyangwa ni abasaza? Lorenzo. Njye iyo position ntayo mfite. Okay. Ikiriho Ku bwawe ni ni ukubwira Tadeyo. abareyo ngo ibiriho bwawe ni- ni Tadeyo. Oya, ntabwo ku bwanjye ari Tadeyo. Ninde? Ahubwo ibiriho uyu munsi, umuyobozi wa Rayon Sport ninde? Nuko abasaza bari hamwe, nuko abasaza bari hamwe ntawe wabashobora. Yabasize ku ruhande, yababirukanye. Nuko abasaza bari- Yabakoreye ibintu byose, yabakoreye ibintu byose.